Guhurwa mu gihe utwite cyangwa se gutwarira ikintu runaka biba hafi ku bagore bose batwite, baba ari abatwite bwa mbere, bwa kabiri cyangwa se mu gihe runaka. Bagira ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa baba bifuza kurenza ibindi, buri wese hari icyo yumva yifuza, hari ibyo mbese ukumva hari icyo urarikiye, ari byo bita ngo watwariye iki. Hari abatwarira ikintu ngo batajyaga banarya, ukaba hari ikintu utakundaga utari wanaryaho na rimwe. Mbahaye nk'urugero, ngewe nigeze iyo nwite mba numva nanywa pirimusi, mwayibona kunimanuka ifuro nkumva nyinyweye amahoro yaza, kandi sindanayinywa, sinzi n'ukuntu imeze. Rero hari n'igihe utwarira umuhumuro w'ikintu runaka, hari mbese ugasanga hari n'uw'imvura iguye agiye kumva impumuro y'ivumbi, kwa kundi akavumbi gatumuka ukumva biramuhumuriye. Uretse rero no gutwarira ibyo ngibyo turi kuvuga, habaho no guhurwa, ukaba noneho wahurwa ibyo kurya runaka cyangwa ibyo kunywa runaka, umwuka, abantu muri kumwe, mbese umuntu umwe yanakwegera ukaba wumva ugize iseseme, wumva ushaka no kuruka. Hari n'abavuga ko mbese ushobora no guhurwa umugabo wawe, mbese yanakwegera ukumva ntushaka ko akwegera. Ahangaha rero gutwarira ikintu se cyangwa guhurwa ikintu akenshi biba mu mezi 3 ya mbere yo gutwita, mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Umubiri uba utariyakira, imisemburo ibiri gukorwa ari myinshi yitegura kwakira umuziranenge. Mbese na siyanse igenda ivuga ko iyo misemburo ibikorwa mu mubiri ari ishobora gutuma ugira icyo utwarira cyangwa se icyo uhurwa. Ibi akenshi rero bivuga ku biribwa n'ibinyobwa cyane cyane, ngo icyo akora nanone bivuga ko umugore uhurwa umugabo we akenshi baba basanzwe batameranye neza cyangwa se atajya yishimira uko bakora imibonano mpuzabitsina. Aha rero icyo gihe nabwo umugore ngo ashobora kumuhurwa. Hari n'ikindi rero, ushobora guhurwa wenda ugahurwa ikintu wariye cyane, ariko kubera ubuzima ubayeho ukaba ari cyo ubona, ukabona ukibona cyane ukakirya, watwita rero icyo kintu ukaba wagihurwa, ntugikunde ngo ube wakitaho nk'uko wumve ngo uragishatse mu gihe utwite. Ahangaha rero ikindi twavuga ku bijyanye no guhurwa no gutwita, mbere yo kubabwira icyo wakora mu gihe hari ikintu watwariye, banza ukore subscribe, dufate amasegonda make dukore subscribe, dukore like, twuzuze subscribe 1000 rwose, duhe na like, tuzakomeze kugenda tubakorera ubushakashatsi butandukanye bw'ibintu byinshi mu by'ubuzima bwacu bituma tubaho neza. Ahangaha rero dukomeje, inama wakora mu gihe hari ikintu watwariye, gerageza kutabyishyiramo cyane ngo wumve ko nutakibona ushobora kuvamo, cyangwa se nutakibona utari businzire, uri bubure amahoro. Ariko nanone ikindi kintu wakora hano, hari igihe ushobora gutwarira ikintu, nk'urugero nk'aho ngaho mvuze kuri pirimusi, hari ukuntu nshobora guhita mbona ubushera bikaba biroroshye, hari ukuntu nshobora guhita nywa za ji zifite ifuro, urumva ni kariya gafuro mba natwariye, urebye nkahita nywa ji zifite ifuro nka za mariti, bikaba biragize gute, cya kintu ubaye kigabanya, cyangwa nkanywa Sprite naba nayibuze ni amahoro. Ariko urumva ugerageza gushaka ikintu wabona hafi, kandi umubiri wawe wumva. Nuko ngewe nanywa inzoga nyine, ariko uyinywa nimba ashobora kuyibona yayibona, nimba udashoboye kubona icyo ngicyo watwariye, ntago hano kankosora imvugo mvuze ngo ushoboye kubona inzoga wayinywa, mw'abantu mwe, nsubiremo cyangwa se nzagakate. Oya, kambisubiremo, nta muntu wemerewe kunywa inzoga atwite, nta muntu wemerewe kunywa inzoga atwite. Umwana kuva ari mu nda kugeza ageze imyaka 18 ntago aba yemerewe kunywa inzoga. Kuba atayemera yaravutse atayemerewe, ni nako atayemerewe akiri mu nda. Ikindi kintu wakora, nimba icyo watwariye wakibona nabivuze, wagikoresha
wakikoresha ukakibona. Ikindi nimba hari ikintu ushaka kugira wumva ako kanya hari ikintu urarikiye, ushaka guhita ushaka ikintu uhugiraho, ukaba wakora wahita uhaguruka ugakora urugendo rw'amaguru, ukaba wareba ikindi kintu, filime se ukunda, wenda ukaba wanaririmba, mbese ukaba wanasenga, ukaba wasoma igitabo, uhita ushaka ikintu uri buhugireho kugira ngo wirengagize cya kintu wararikiye. Ahangaha rero rimwe na rimwe ushobora no kujya ku social media ukaganira n'abantu, biroroshye, ariko hari ibintu ushobora gutwarira rwose ukirinda kubikoresha, nko gutwarira ibintu by'ibumba, kurya ibitaka, mbese hari ubundi akenshi buri kubura ubutare cyangwa se umunyu wa feri. Ni byiza guhita ushaka kurya ibintu bikungahaye kuri ubwo butare kuruta kujya kurya icyo gitaka. Noneho rero icyo wakora mu gihe wahuzwe, ahangaha akenshi bijyana n'isesemi no kuruka, mbese nimba hari ikintu wahuzwe kugira ngo uruke, aho kugira ngo uruke kuko kuruka ari bibi ku mugore utwite, gerageza ukirengagize. Noneho nimba gifite intungamubiri, gishaka ikindi bijya guhuza, kuko nta kintu kigira ari kimwe. Burya nubwo buri kintu tuvuga ngo iki gifite intungamubiri, hari ikindi ushobora gukoresha kikagisimbura, kikaguha intungamubiri z'ibyo wabuze muri cya kindi wahuzwe. Ahangaha rero, nimba warahuzwe uwo mwashakanye, mugomba kubiganiraho, mukaganira ku buzima bwanyu bw'urukundo. Hari igihe biba bitagenda neza, mukarushaho kubyempurovinga n'uwo mwashakanye bikagenda neza. Mwakoze rero kudukurikira. Ahangaha hari ibibazo abantu benshi bakunda kwibaza, kuruka mu gitondo, mbese ibintu byose bibaho tuzagenda tubabwire nuko mwabyitwaramo n'ibyagufasha kugenda ku rugendo rwanyu rwo gutwita. Impamvu nita ku bintu byo gutwita, ni urugendo umuntu yishimira ko arugezemo. Burya akenshi nubwo bivuga ngo hari inda zitateguwe, ariko nzi ko akenshi na wa wundi wumva iyo nda yitwise atayishaka, hari igihe hazamo akana kumva wa mwana, mbese akishima kumva ko hari undi muntu ugiye kubaho amunyuzeho, kumva ko wowe ushobora kuba watanga ubuzima. Ibyo birashimisha. Rero gutwita nibyo bintu bya mbere bishimisha ku mugore, kandi nanone rukaba ari rwo rugendo rugoye rw'ubuzima. Kenshi hari uwo bihira rwose, ariko niyo utagira ibibazo byose tumaze kuvuga, hari igihe uba uvunika, umugongo ukavunika, mbese unahangayitse, umwana wanjye ikibaye cyose, umwana wanjye, kuko uba utari no kumureba ngo urebe ikibazo afite. Niyo mpamvu nitaye cyane kubabwira ko bijyanye no gutwita, mbakorera ubushakashatsi, twite, duhumure, bya bibazo byose, ya mihangayiko yose tubona mu gutwita igende igabanyuka. Mwakoze rero kudukurikira, mukore subscribe, mwibuke muduhe na like kuri Esther's Hobby. Turabakunda, nawe mu kiganiro cy'ubutaha.